uyu munsi ntago nabona amagambo avuga mama. Icya mbere nshimiye Imana ko mama yari umukristo. Ikindi cya kabiri ndashimira Imana ko mama yarangije turi kumwe. Mama naramurwaje igihe kitari kinini, mbana nawe umunsi ku munsi. Byari bigoye, ariko ndashimira Imana ko uyu munsi ni ukuri mama yari umuntu mwiza. Mama yari inshuti yanjye, nabuze umuntu ukomeye. Mama yari nka mukuru wanjye, wasangaga tuganira na mama mu rugo, abantu barabizi. Biragoye ariko si ukubura icyo mvuga kuri mama. Ni ukuri sinzi uko navuga mama. Ndashimira umuryango wanjye, ni ukuri mwarakoze. Ndashimira aho mama avuka, muri imfura. Ndashimira abaturanyi, mwatubaye hafi. Ibi bimara kuba iyo twari kumwe na mama, ndavuga nti Imana bizagenda bite? Ariko ibi byatweretse ko mama yabanye neza n'abantu. Ni ukuri biragoye kuvuga kuri mama, ariko mama ntabwo yagiye, ndahari. Mama yansize, dore ukuntu tungana gutya. Mama yadusize turi abantu bakuru. Mama ntahari ubu nyine, ariko twe turahari nk'abana biwe. Niba hari umuntu mama yaba bari bafitanye ikibazo, yamubabarira. Urupfu rwa mama rwarantunguye, n'ubu ntabwo niyumvise. Mama yagiye, ariko mfite ibyiringiro ko nzamubona ahari, yumve ko yasize abantu bakomeye. Kandi amagambo yambwiye
nzayazirikana. Mama Imana imutuza heza, imuruhukira budashira. Aribamo ariko icyo nshimiye itorero rya Foursquare uko mukecuru yari ameze mu rusengero, natwe turizera ko tugomba kujya mu rusengero tukajya gukora ibyo mukecuru yari arimo. Mbere na mbere nshimiye abaturanyi banjye twabanye hano. Twageze muri iyi nkambi ari muzehe twarazanye na mukecuru uko twari afite abana 3, turaza tugeza aha nta wundi muntu muzehe yari afite hano. Muzehe yari wenyine mu bantu bavanye muri Kongo, abavandimwe nta bari hano, yari wenyine. Ubu beretse Nyamutigegwa na Nyabakunzi nibo bantu twari tubanye hano nyine b'abavandimwe, ariko tugira inshuti, tubana n'inshuti hano, tubana neza. Mukecuru twamureberagaho nyine uko yagira, natwe turabizi ko nta muntu twari twabangamira hano mu bantu twabanye. Noneho icyo nshimira Imana, ariko nagiye gushima ntaravuga. Mukecuru yitaba Imana hari kuwa mbere, babimbwiye kuwa mbere nimugoroba. Nari i Kigali, nari kubyuka nza mu gitondo, nari navuze ko imodoka iri bumvane Nyabugogo iri bongeze Ngarama ajya kureba mukecuru. Ikintu cyambabaje nuko mukecuru yapfuye tutabonanye. Nje nari mfite gahunda yo kubyuka nza imodoka ikangeza Ngarama, bambwira ko byarangiye kandi mfite gahunda yo kubyuka nza ngo tubonane, ariko nizeye ko Imana yakoreye yamwakiriye. Murakoze. Arakoze cyane. Ndabona abantu barambiwe, ariko ije ndakoresha umwanya mutoya. Ntabwo barambiwe kandi amategeko burya azashirwaho n'abantu. Gusa nyine hari abantu basubira i Kigali. Muzukuri mbanje gusuhuza abantu bose banyabiheke, muri abantu b'agaciro kenshi, nibo jewe ntangira gushimira. Ndabashimiye, nshimiye abantu abaturanyi bamuze n'abantu batuye hano Nyabiheke, uburyo mwatabaye, uburyo mwakomeje kuba hafi y'uyu muryango. Imana yo mwijuru baho umugisha. Nshimiye famiye yacu yahangaha Nyabiheke, nabo barakoze ndetse n'abandi bose. Je ibintu byo gutoranya abantu ngo abangaba ngo nibo babugufi, jewe abaturanyi jewe izampa agaciro umuntu wari we wese. Ibintu byo kuvuga ngo famiye yacu yabugufi ngo niyo yakoze cyane, niyo yageze, jewe bizo sinza mbiheza agaciro cyane. Ariko mu by'ukuri abantu bose bahagurutse bagatabara batuye hano Nyabiheke, Imana yo mwijuru baho umugisha. Ndabashimiye rwose. Icyongeye shimiye umuryango wacu. Inyangezi murumva twese twaratatanye namwe kuko isi ari kumeze. Imana baho umugisha. Ikirangiza ndashimira n'ingezi n'intwarikazi. Uriya mukobwa ntabaho, yaturereye ababyeyi. Imana imuha umugisha. Nawe Imana ibyo yakoreye mama agakorera na data, Imana izabimwitura. Mvugiye imbere y'abantu bangana we, kandi Imana izabikwitura n'inge. Shimiye umwana wacu, murumuna wacu, musaza wacu Tubirore, niwe uzutugireraho tudashoboye. Imana iguha umugisha data n'umuryango wawe, izabagirire neza. Shimiye abakobwa bacu bose bari hano, bene data wacu batuye hano, barimo Banyamutegerwa, barimo Banyabakunzi. Imana ibaha umugisha. Tacho twobona tubahembe, Imana ibaha umugisha. Yemwe miryango yose uwo ntageze wumvuga, Imana iguha umugisha kubwitange. Dushimiye muramu wacu Shaka unane shinga tuburana nayo kandi tuje impaka nayo mukiva ariko yapanze, turayishimiye. Banze kushimira abantu nje kwira ntibagirwa abantu ba hano, mwatunejeje cyane, mwabaye aho tutabaye. Aba mama Imana ibaheze umugisha,
kuva ku wa mbere muhagaze n'abapapa mwese muhagaze hariya aho tutari turi mukatubera Imana yo mwijuru idakiranirwa ibaheze umugisha. Abantu bahano Nyabiheke nasanze muri nk'abantu bakitengera, abantu bakitengera ejo mwaravuze ngo bazavuga kuko Nyabiheke ariyo ya mbere, natwe muri Kenya bazavuga kuko Kitengera ariyo ya mbere. Rero ibyo mwakoze muzokomereza kandi Imana izakomeze kubashoboza ibaheze umugisha utagabanyije. Imana ishimwe. Ubundi shimiye itorero nyine yakoze kweya ku mirimo bakoze, bakabana n'ababyeyi bacu hano, bakabarera neza, bakabaduha ubuhanya bwiza. Imana ishimwe cyane. Ubundi nihanganishe muzehe yihangane kandi akomere, si ibyacu twenyine muzehe. Naje gusanga igituma dukomera nuko atari ibyacu twenyine, iby'abantu bose. Akomere cyane kandi yihangane kubura abafasha batatu. Twari tuzi kuko mama doga ari uzogenda mbere, hari igihe bagwaye tukabikama dushira muzehe imbere ngo niwe uzagenda, ariko Imana siko yapanze, twebwe ibyo twapangaga siko Imana yabipanze. Ibona mama dogo ko ari kugomba kugenda mbere. Imana ishimwe ko ariko yapanze. Ubundi bizabigoranye kuko tubuze, ariko kandi amashimwe uzugenda usubira mu yabandi babuze. Ariko nshimiye mama dogo yaraje mabko yansigiye abana 7, 3 nibo bari bashatse, abandi bandi bose bari ingaragu. Ariko mama dogo mbere umubyeyi arabarera, arabashingira, atugira umugisha mu rugo rwacu. Imana imweze umugisha. Ashingira abo bana 4 kandi abarera neza, abarera nkabiwe ntamashakubiri yabaye mu muryango. Niyo twari turi tukumva amakuru iwe meza akatunezeza. Ndashimira mushiki wanje Ningize yakoze ibintu z'ubutwari. Ndibuka uku kwezi kwa 4 ubwo mukecuru yaragiye i Kanombe, namusanze i Kanombe amufite kandi afite morale nyinshi cyane. Ndagushimira Ningize, uri umuntu w'agaciro kenshi cyane. Nasezeranye na mukecuru i Kanombe kuko nje naramubonye ngira ubwoba cyane, mbonye umubiri ukuntu washize, iwe arampumuriza. Ariko ngiye kugenda maze kumusengera arambwira ati nukoga nimba ibi bintu bikomeje gutya muzadusabire tuzahurira mu ijuru. Ndabatoya reka kuvuga ibyo bintu kuko njewe naruko mbona nkabona ubuzima bwe bumeze nabi, ariko ambwiye ayo magambo asa nanciye intege. Ndabimenya ubu nyine amaze gucikana niho nabimenye kuko umukecuru ariko ansezera hari i Kanombe. Ndashimira urumuna wanje Tubirore kuko mbuze Ningize mpamagara Tubirore buri gihe cyose ngakurikirana. Sasa iyi ndwara imutwaye ubunyine kuva umunsi afatwa, noneho nagize gishika namangira ubwoba kabisa, ku buryo no mu muryango nahise nandika ku rubuga ndavuga ati dusengere mukecuru pe. Ubwo ndibaza ntabwo nari muri Kenya, ariko ndababwira ati ibyo ari byo byose tumusengere ko ndabona ibintu bimeze nabi. Ndibuka nari maze nk'amezi 2 ntari muri Kenya, nambutse umupaka numvijwe uko Imana izituvugisha ariko twe ntitubimenye. Kuriye nambutse umupaka numva kwijwi rimbwira, ijwi rirambwira ngo iyo nzira unyuzemo ngo mu minsi mikeya ngurayisubiramo ngutabaye ngo ababyeyi bawe. Nama mvuga mu izina rya Yesu nongere kandi cyo muri inzira je nkabona ari ibintu ari ibitekerezo gusa atari ukuri. Ndagenda ndakurikirana Ningize namubazaga buri saha bimeze gute, ati bimeze gutya. None se wowe umeze gute? Yarusha arambwira ati uwo mbona none nti womenya. Ntabwo ari ko Ningize yarameze, muramuzingira ngo murabona ko yashize cyane. Ati uwo mbona none nti womenya. Nukuri ndagushimira cyane. Umunsi atabaruka harasibye umunsi umwe manake ku cyumweru. Ningize arambwira ati noneho wa muriro usa n'uwagabanutse. Abimbwiye ndavuga ngo namasengesho twasenze, ndavuga ngo Imana irashubije.
ngo habe ku wa mbere niho ibintu byakomeje buri saha narwo ngenda mbaza, ariko nyine nagize ubwoba bwinshi cyane, nari nagize ubwoba muzukuri kiraho nabaye nk'uwirambika gato, kujya nirambise noneho nama mbona bindi numvije ku mupaka, ngo se ngo ngiwumvishije kuko ugiye gusubira muri iriya nzira waciyemo utabaye papa wawe. Umunsi arangiza ndavuga ngo papa wanje, jewe nama mbwira madame n'abana ndababwira ati uku papa arapfuye, noneho ni upfa, nje nkaza numva ari ugiye gupfa. Nabize abantu bavuga kubyerekeye ngo muzeye yaba ariwe warupfuye, abantu benshi bakomeje bampamagara ngo yaba ariwe warupfuye. Ibyo ni ibitekerezo bikeya cyane, ntawo uvuga ngo naka ni ukwiriye gupfa, nawe umunsi we nushika azagenda. Grand frère Emmanuel ari he? Nguri hari, naherutse kumusura Musanze, ngiye kureba papa wiwe, nawe ni umuntu nawe umeze gutya barangana, yararwaye araremba. Ndamubwira ngo ndasengera se, ndamusengera Imana imukize. Arambwira ngo yaye ngo umusengere ngo akiri, ngo umusengere ngo apfe, ngo ntagishaka umuntu uvuga ngo asengere se ngo abeho. Noneho nibyo nari nkeneye gusenga, nari nkeneye kumusengera ndabibura. Ndavuga ngo se ndasengera umuntu ngo apfe, ayo masengesho nkaburaho nyakura. Nje simbimenyereye kabisa, nimba hari ubimenyereye byo gusengera abantu ngo bapfe, ndibaza kubona nabari nk'umurozi. Jewe sinzi ibyo bintu byo gusengera abantu, yabambwira ngo ngo ahubwo ngo umusengere ngo Imana imucure. None nubu aracyariho, papa warahari, kandi bari inshuti na papa, ni inshuti bikomeye cyane, na papa aracyariho. Ko murabona ateze gupfa? Jewe ko ndabona gusa n'ubuzima bukimeze nabi, ariko papa yo kubita n'indi myaka 10, kandi afite imyaka 103. Ko murantegera? Ko muranyumva? Nakari gaciyeho, mu byukuri shimiye Imana ko mbashiye kuba ku birori bya mama. Imana ishimwe kuko yashimye kumukura muri uyu mubiri agasinzira, adashunze ngo tuzaduterura tujane hanze twotesha izuba twongere tugarure tumukorere nabyo bindi muzi bibi. Shimiye Imana kuko yaherekejwe n'abantu bangana gutya. Amen. Shimiye Imana kuko atakirimo aribwa nuriya mubiri, ningize yazaga byuka mu ijoro 2 3 ati nimumena amazi, kuko iyi ya nyuma yamufashe noneho umubiri we uri mu gusha, bakamena amazi yuma, ati mwongere mumene amazi. Manake imiti ntiruhe yumva ubwo bushuhe, ariko ubu nyine mama arasinziriye. Dushimiye Imana kuko asinziriye kandi ari n'umukristo, twabanye nawe neza. Mu byukuri iminsi nazaga nza hano Nyabiheke mvuye iriye, ningize n'umuhamya, nazaga mpamagara ningize nkamubwira ngo mukecuru ni untekera, ningize ndabeshe, kavuga ngo ningize nturugera mu gikoni, mama ni untekera. Twabanye neza, ni mama wacu, yagiye mu bwami bwo mu ijuru, arasinziriye, abafite ibibazo nitwebwe basigaye, ariko iwe araruhutse. Muzukuri reka ndangiriza aho. Nanone ubwo bumwe mufite bw'abantu banyabiheke kiburangirire hano, nanone n'umuryango turi kumwe, twebwe dutuye kure cyane, ariko nanone abaturanyi bacu banyabiheke hano, uno muryango mukomeze muwegere, mubasure, murabona muzehe uko ameze, mumwegere, mwegera abana natwe bityo. Ijambo ndangirizaho nanone mvugira hano, mwabonye bano barumuna bacu uko bangana, si abasore,
bose uko bangana kuva uyu munsi wa none nibakenera nibumva hari abakobwa babonye beza je nzabashingira. Murakoze cyane. Rakoze reka. Uyu muryango wa papa, je ni papa uriye. Niwe muyomba wanje. Ndasubiraho mu mateka ho gatoya muranihanganira. Yewe uriya muntu n'umuntu w'agaciro kuri nje cyane cyane. Tigute. Abantu babaye muri jura arabara aha ngaha. Okay, murabizi muzayo makuru. Iyo umuntu yageraga muri jura aje asanga abandi nyine bari batuyeyo, hari ukuntu biyorganizaga swate. Yewe rero ni kwa bamuyomba, ibo bari organize kwa bamuyomba baje gusura uwaje banje mbere, twe twarasigaye ari nje wari data abanza mukecuru, baje kumuhemba. Baje kumuhemba bakora igitangaza basita. Imana ishimwe yuko yambaye kuvuka mu basita. Baza bashoreye inka zibiri zo kumukamira. Tutara uzi yuko abantu bajanaga amafaranga, ukabona kuja kugura inka, ukabona gutangira gutunga. Baravuga ngo uru rugo ntiruzarara amata. Cyane yuko bari baje, umwana wanje yari yavukiye Kalemi, bari ko babunga umwana wanje w'imfura avukira Kalemi. Baravuga ngo umwana waje ahetse undi ntazarara amata. Baza bashoreye inka zibiri. Inka imwe ni inka ni yagatunzi, nintahaba kukiriyo ciwe uriya mugabo. Imana igweze umugisha mwinshi. Uru w'agaciro, uri umugabo abamubona ameze kuriye mwokagira Imana. Nyine bazavuga ngo uyu munyu wagenze cyane bazaruha bakawitivu. Uriya ni umugabo, ni umugabo w'imfura, ni umugabo. Je natangaje n'amagambo ngo ntakivuga none muyo ntukivuga. Imyaka ni igitangaza. Imana ibaheze umugisha. Reka gira mvuge kuri mushiki wacu witavye Imana uyu munsi. Jewe uyu muntu yari inshuti yanje bikabije byananiye kwihangana, amasozo yabaye menshi. Sinarizi yuko Timina yagenda ubu nyine. Nimba hari umuntu ugira imico kwisi, ikindi cyari cyo cyose cyaba kibi cyaba cyiza warakimubwiraga gaseka. Muri no minsi ararwara mu buryo butunguranye. Yarwaye ahitaremba. Twe twaje kumenya ageze i Kanombe. Toma niwe watubwiye. Aratubwira ati nandese noneho iyo ndwara irasa nigoye kuko ku bitaro by'iwabo ntibiriko bishoboka, amarandevu ni Kanombe. Ndashima Imana yuko arangije twaramusuye ka famille. Natekerezaga n'amagambo na audio yiwe nagumye kwisubiramo yejo bundi ari muzima. Audio yatanze ku rubuga rwo kwa sogokuru ashima yuko twaje kumusura. Yarashira ibyumweru bitatu. Tekereza sinzi. Ibyumweru bitatu byari bitararangira. Ejo bundi twumva ngo yarangije. Biratubabaza cyane. Ariko niko ubuzima bumeze. Satani n'ubundi ijana n'utari rigeza rwara sinkanzwe noneho warwaye. Akazi kayo ngo nukwiba nyine no kwica nta kindi. Ariko ndashima Imana yuko yadusigiye abana. Yewe sinarinze abana biwe, nabonye uriya mwana w'umukobwa. Hari umuntu twavuganye i Kigali wari waje kumusura, umuntu twahaye ka delege wacu kuza. Yambwiye ngo mubyo tuvuga byose dushimira uriya mwana. Ngo yabaye umurwaza, arenga kuba umurwaza, araruha sinabimenye uko navuga. Ni umuntu ngo wizingiye kuri nyina biteye ubwoba. Igihe yararwaye niwe wamubaye hafi, niwe wamurwaje, niwe wamuhaye icyo yari akeneye cyose. Mwana wacu ndagushimiye. Abanyokorome twebwe turagushimiye pe. Turagushimiye. Imana igweze umugisha, uzahorana uwo mutima n'abasaza bawe. Iyo umuntu bambwiye ngo yuko ari we mukuru kuri basaza bawe, ubwo ngubwo nta mfubyi dusigaranye. Imfubyi zifite imfura y'umukobwa ntizikunze kugira ikibazo. Ukomeze ubabere mama wabo, ubarere, uturere na muzehe kugeza umunsi niyenda bazaguheza yanka yo kumushingura. Yesu abagirire neza.
mushiki wacu akananira. Bageze i Kanombe, bari i Kanombe, twe dutuye i Masaka, ni hafi. Jya mu rugo, umuntu umwe mu rugo aze amwirirweho, wowe ujya kurara, arananira, ntiyava kuri mama we. Rero kuba yaragize ubwo bwitange nawe ndamushimiye, kandi twagendanyemo neza nawe, si ibyo ngiye kujyamo muri detaye. Abandi bantu nshimira, ndashimira abaganga bitaye kuri uyu mubyeyi, haba hano haba ni Kanombe. Binyuze mu bavandimwe b'abaganga bakora hano, bampuje n'abaganga bamukurikirana inshuro ya mbere, bampa nimero y'umuntu umwe ntarahura nawe na rimwe, namubonye rimwe naje kumusura, banza ari n'umurundi, avuga ikirundi cyinshi, yitwa Dr. Benjamin, sinibuka niba atari Benjamin Claude. Uwo muntu yambereye inshuti, ni umuganga, njye sindi umuganga ariko naramutegekaga, genda ndebere ibisubizo uko byaje, icyo byaje bivuga, mumfatire iki kizamini, mu gisuzume nacyo turebe icyo bivamo. Ni Kanombe nuko niko byagenze. Ibyo ari byose ku myaka umuntu afite, n'ukuntu umuntu yabanye n'abandi, birashoboka kugera ku muganga uwo ari we wese kandi ukamuvugisha bigakunda. Yego hari ibizamini bimwe batafataga kuko nyine bumva ndi kubisaba nk'umuntu utarize ikiganga, ariko ibyinshi barabinkoreye. Ndetse icyo batindaga nafatanyaga n'uyu mwana nkamubwira, nababwiye genda nawe babwire kandi tubibategeke bakora iki kizamini. Ibizamini byinshi twasabye barabikoze, mu buryo bw'abaganga ndumva twarabigendanyemo nabo. Ndabashimiye, numva ntabareka. Hanyuma ndashimira umuryango, yabivuze kwa sogokuru Binono. Nubwo mvuze ngo nawe babwiye nsa n'ukerereweho gake, ariko bahagurutse nyine bafata inshingano. Ubu bwa nyuma aja kurwara kuwa gatandatu wabanjirije yuko ngira nkarwara, ibyumweru 3 nibigeramo, delegation yari yaje. Usibye ibyo bakoze mbere, ariko hari delegation yari yaje, tuje gushima Imana ko yamukijije. Byukuri twumvaga yarakize pe. Kongera kurwara no kugera aha byaradutunguye. Delegation yaraje, baririranwa, baraganira, barasabana. Hari na audio yohereje mwayumvise, ishimira abantu kandi avuga neza pe, atanga icyizere ko yakize. Ndabashimiye bavandimwe, nubwo mwakoze inshingano zanyu, ndumva mwabishimirwa, ntitwabirenza amaso. Ikindi munyemerere ngaruke hasi manuke gato, nshimire Mwamunena. Ntituri benshi cyane, ariko twakoze byinshi ku buzima bw'uyu mwana. Nyemereye mwita umwana gutyo, twarabanye muri uru rugendo ndetse kugeza uyu munota turacyari kumwe, kandi twese turimo gukora inshingano zacu kandi zizakomeza. Aba bana ni abana bo mu muryango, turabafite, turababonye, turabazi, kandi nabo muri uyu muryango turi kumwe. Nsoza tutavuze byinshi kuri uyu munota, mu buryo bwo gukomeza kugendana n'aba bana muri iyi myaka cyangwa muri ibi byumweru bikeya, nk'umuryango kumutubona aha, twabonye inka 2 zishobora kubafasha mu gihe batarinjira mu buzima bwo gushaka nk'uko yabivuze mukuru wabo, cyangwa se mu minsi mike. Ubwo nimumara kuruhuka muzaza tubarangire urwuri zirimo tuzibashikirize. Ya kabiri navuga nuko yabivuze mukuru we ngazabashingira. Mu muco wacu nuko umwana wese uvuka iwacu iyo agiye gushaka dushyiramo inkunga. Turabibabwiye, nimuzabukiriho n'abandi muratubivuge hano n'amajwi arabibitse. Igihe cyo gushaka kwanyu nanone ntimukitute ngo muri mwenyine, cyangwa ngo muzumve ko muzakererwa ngo mwabuze inkwano. Tubemerewe kuzashyiramo ukuboko igihe cy'ubukwe kwanyu. Mwabikenera uyu munsi, mwabikenera umwaka utaha, uko muzakurikirana turi kumwe. Ahasigaye Imana iduhana umugisha twese, Imana imutuza ahera hayo. Murakoze.